Ese ujya wibaza ngo nihe myifatire nkwiriye kugira mu bantu cyangwa se imibanire nkwiriye kugira mu bantu izatuma ndushaho kubana nabo neza kandi mu mahoro? Burya ngo imico yawe niyo igaragaza uwo uri we, kandi koko ngo umuntu asiga ikimwirukaho ntasiga ikimwirukamo. Ujya wibaza ngo nihe myifatire nkwiriye kugira mu ruhame rw'abantu, ari abo tumenyeranye cyangwa se tutamenyeranye? Kuri uyu munsi rero twabateguriye amahame agenga umuco mbonezamubano. Mukaba mugiye kubana nanjye SUGIRA BERTRAND muri iki kiganiro, muhawe ikaze. Icyambere, niba uhamagaye umuntu kuri telefone bikore rimwe cyangwa kabiri gusa birahagije. Niba atagufashe buriya hari impamvu cyangwa se ugiye mu bindi bintu bikomeye cyane. Guhatiriza si ubusirimu yewe si n'umuco. Wamwandikira ubutumwa bugufi, yabishaka cyangwa se yabishobora akagusubiza. Ikindi, niba warokugurije amafaranga niyo cyaba igiceri cya 50 cyangwa se munsi yayo, yamusubizana mbere yuko ayakwibutsa. Bigaragaza ko urinda kemwa inyangamugayo. Ndetse jya utirura icyo watiye, niyo yaba ikaramu, umutaka cyangwa se agasorori gato n'ibindi byose ubona biciriritse. Niba hari umuntu ugusohokanye muri resitora mu ruriro, ntugatumize ibiryo cyangwa se ibyo kunywa byinshi kandi bihenze cyane niba atari wowe uburi bwishyure. Ikindi kandi, hari ibibazo umuntu ujijutse kandi usirimutse atajya abaza nk'ibi ngo: ese nturabona umugabo, nturashaka umugore, kubera iki? Cyangwa se ngo igihe washakiye nturabyara, cyangwa ngo uracyaba mu nzu y'ubukode, kuki utubaka inzu yawe? Cyangwa ngo nta modoka ufite, kubera iki ugenda n'amaguru? Ibaze nkawe nk'ibyo bibazo. Ndakubwiza ukuri, ibyo si umuco. Jya wibuka gufungurira urugi umuntu uje agukurikiye, ukomeze urumufatire unamumwenyurire. Uwo ari we wese, umugabo, umugore, umwana, ugeze mu zabukuru cyangwa se n'undi uwo ari we wese. Kubaha umuhisi n'umugenzi ntibigusuzuguza rwose. Niba uteze imodoka mugenzi wawe akakwishyurira, nawe uzamwishyurire mu bindi ubutaha. Niba ari lift aguhaye, guca kuri station ukamwishyurira ibitoro cyangwa se essence, bigaragaza ko utikunda cyane. Ntukishimire kurya abandi imitsi niba ushoboye kubafasha. Abasirimu benshi cyangwa se abarezwe neza ntibakunda iby'ubuntu, keretse igihe koko babikeneye. Nawe aba ari kuzajya umera. Ntugakunde kujya impaka cyane no gushaka gutsinda byanze bikunze. Buriya 6 n'9 birasa, biterwa naho birebera. Buriya iyo hari ibitekerezo bibiri binyuranye, ubuzima buraryoha. Hari n'igihe wasanga mugenzi wawe ari nawe ufite ukuri. Ntugace umuntu uri kuvuga mu ijambo, gere ku muntu uvuga arangiza ibyo yavugaga. Mutega amatwi nibwo uza kumenya icyo yashakaga kuvuga. Wamukosora nyuma yamaze kuvuga ibyo yashakaga kuvuga, aho kumuca mu ijambo uvuga ngo ubwo se ushatse kuvuga iki? Icyaba cyiza rero nuko umureka akabanza karangiza kuvuga. Niba washakaga gutera urwenya n'umuntu ukabona arakara vuba, bihagarike rwose wikomeza. Hari abafite kamere zo kudatera ububyara cyangwa se kutabwirwa inzenya. Mu cyongereza twita tutizi, mu gifaransa ni taquiner. Bizagaragaza ko wita ku badakomeye kandi bizakurinda gufatwa uko utari. Itoze kuvuga ngo murakoze igihe umuntu agufashije akantu akari ko kose. Mu ruhame, mu bantu mutamenyeranye, ntukamwaza umuntu, ariko mu gihe mwiherereye mubwiza ukuri kose uko ibintu babibonaga. Icyo gihe azabigukundira. Ikindi, ntiwemerewe kuvuga ku mubyibuho w'umuntu cyangwa ku kunanuka kwe. Ahubwo wagira icyo uvuga ku kuntu uwo muntu agaragara, wivugira gusa uti urasa neza, wambaye neza. Nashaka kuvuga ku mubyibuho we n'ukuntu yifuza guta ibiro, azabyivugira. Kirazira kikaziririzwa kunenga umubyibuho w'abandi. Ni ubunyamusozi. Niba waganiraga n'umuntu akakwereka ifoto muri telefone ye, winyereza agatoki ushaka kureba andi mafoto, have havutagwa kubita kureba ntawamenya. Niba hari mugenzi wawe ukubwiye ko afite gahunda, rendezvous yo kubonana na muganga, wimubaza ngo urwaye iki? Wafashwe ute? Urarwaye se?
kandi uzi icyo kwa muganga bajya kuhakorera. Mu gisirimu uramubwira uti humura biragenda neza. Ashobora kukwibwirira uburwayi bwe utabanje kumuvomamo amagambo. Hari n'abadakunda kubwira abandi iby'uburwayi bwabo. Niba kandi ubimenye byaba byiza cyane wirinze kubyasasa cyangwa se kubitangaza ahantu hose. Uburwayi bw'umuntu ni ibanga, ntawishimira ko bumenywa na buri wese. Ku kazi jya wubaha umuzamu, umuntu ukora isuku nk'uko wubaha abandi bakozi bagenzi bawe, ndetse nk'uko wubaha bosi CEO. Agashyira n'agasuzuguro ntawe byubahisha, nyamara abantu bose bishimira umuntu wiyoroshya amwenyurira bose. Niba hari umuntu uri kukuvugisha, gukomeza kureba muri telefone yawe cyangwa kuvugisha undi muntu wa wundi akivuga ni agasuzuguro. Mutega amatwi ubanze wumve icyo akubwira. Ntugaye inama umuntu utayikugishije. Uzayigusaba uzayimuhe. Nutanga inama jya wirinda kwitangaho urugero bititwa kwirata. Keretse uyigusabye akubajije uko witwaye mu mimerere nk'iyo uri kumugiramo inama, cyangwa se uburyo wabyitwaramo nawe. Mu gihe wongeye guhura n'umuntu mwari mumaze igihe mudaherukana, ntugahite umubaza imyaka ye, aho akora, icyo asigaye akora, umushahara asigaye ahembwa n'ibindi, cyangwa se ngo mubaze ku by'uwo bashakanye, abo bavukana n'ibindi byinshi. Iryo perereza rwose si ubusirimu, uwo si n'umuco kandi. Ikindi, umuntu ujijutse warezwe neza ntiyivanga mu nkuru atatumiwemo cyangwa mu bibazo bitamureba niyo yabimenya cyangwa yabyumva bihita, keretse gusa nyirabyo agusabye kubyumva, kubyitaho cyangwa kumufasha. Mbese ni bya bindi ngo ibitakureba ureba hirya. Niba wambaye amataratara, lunettes yijimye, ya yandi y'izuba, sunglasses, nuko mu nzira umuntu akakuvugisha, yakuremo akanya gato mubanze muvugane akureba mu maso. Ni ikimenyetso cy'uko uba umwubashye. Kuvugana n'umuntu umurebana mu maso ni ubusirimu bungana no kumutega amatwi utarangaye. Ikindi, ntukirate amafaranga cyangwa ubukire mu bantu bibabariye, kandi ntukarate abana ku bantu babuze urubyaro. Ukwandikiye ubutumwa bugufi kandi ariko bitagukundiye gukora ibyo ubusabwamo, jya umusubiza nibura ko bukugezeho. Gusoma ntusubize ni agasuzuguro no kwerekana ko uruta abantu, si n'ubusirimu kandi. Kandi suhuza uwo muhuye udategereje ko akubanza. Ihanganisha umuntu wagize ibyago aho kwihutira kubaza ngo yapfuye ate, yazize iki. Bene ibyo bibazo byo guhaza amatsiko yawe ntago ari byiza. Oya, icyo kunywa cyoroheje, ururabo nubwo rwaba rumwe se, ipaki ya biswi cyangwa se n'ibindi. Ibyo bibereka ko uhaye agaciro ubutumire bwabo kandi uzi ko amafunguro ahenze muri iki gihe. Kujyanayo igifu gusa si ubusirimu. Uramutse uhuye n'umubyeyi kandi mu bihe byo kubona amanota y'abana, ntukamubaze ngo ya mfura yawe yabaye uwa kangahe, ku manota ngahe, kuko utamurihire minerivare. Ushobora kumubaza uti abana amasomo se aragenda, bayatsinze se? Yasaka gutanga amakuru akaba ari we uyakwihera. Nawe ku ruhande rwawe, niba abana batsinze neza mu ishuri, ntukabigire inkuru ubwira abahisi n'abagenzi. Ujye uvuga ko batsinze niba bikubaza. Kereka ya nshuti yawe magara muganira akantu kose. Ibindi byose biba ari umwirato. Nubona promotion mu kazi cyangwa se kuzamurwa mu kazi cyangwa ugatsindira umwanya w'akazi wihariye, ntuzaba uwa mbere wo kubitangaza ku karubanda, social medias, status cyangwa se ahandi hose ahurira n'abantu benshi kuri murandasi. Ibyo nibyo ubwira inshuti izakadasohoka. Ibindi nabyo bishobora gufatwa nko kwiyemera. Ku karubanda ushobora kwakira ikintu kiri social cyangwa se gihurirwaho n'abantu benshi, nko gushyingirwa, kwibaruka se, gupfusha, guhura n'inshuti n'abavandimwe n'ibindi bigiye bitandukanye bitagaragaza ubwirasi. Ese wowe urumva ari iki wigiye muri iki kiganiro? Jya muri comment utubwire. Kandi niba ubona hari icyo cyafasha bagenzi bawe ukibasangize. Mukaba mwari kumwe nanjye SUGIRA Bertrand muri iki kiganiro, nawe ubutaha.